Yese kanongere mfata akanya bashimire cyane kandi bayikaze inshuti zacu nizeye ko muri we neza cyane umwerere iryana bino kwisi muri rusange ni break news na makuru agezweho kandi inkuru ikomeje kwabaza abantu benshi mayimenye mu kibyuka yuko Pastor Theogene Nzahuke yapfuye kuri atagihumeye ku mwuka w'abazima ariko amakuru mashya tumenye n'uburyo impanuka yagenzemo tuje kubabwira uburyo impanuka yabaye mu buryo bubabaje cyane imodoka yaratwaye uko byagenze imodoka bari barimo nicyo aragiye gukora kumwe yaragiye kuzana abanyamerika amakuru rwose ngiye kuyakugezaho neza rwa ruzinduko rwe yikoreye ku giti cye muri Uganda ku mugambi wo gukomeza nyine kuba ku bucuti hagati ye n'abandi nkwibutse ko Pastor Theogene Nzahuke nk'uko benshi bakunze kumwita ni umupastori mu itorero rya ADPR mu Rwanda yarakunzwe cyane n'abatari bake bo mu ngeri zitandukanye baba urubyiruko abakuze ndetse yewe n'abana bo ku mihanda indaya bose bagiye bumva ibyigisho bye bakagira icyo bahinduka mu mitima yabo bakumva yuko Imana ibazi kandi bakwiriye kuyubaha Pastor Theogene kandi nkwibutse yuko umunsi yashize yigeze no kugira ikibazo cyo kurwara ukuguru nabyo Imana yagiye imufasha agenda yoroherwa ndetse muri iminsi ari kugenda atora akabaraga sibyo gusa kandi Theogene yakomeje kugaragaza yuko mu gihe akiri agomba gukorera Imana icyakora urugendo rwe rwarangiye tariki 22 z'ukwezi kwa gatandatu masaha y'icuku saa 5 nkuko bitangazwa bakibaza ati none impanuka byagenze bite mvandimwe ndagira ngo ubwire yuko ari ibintu bikomeye cyane kandi bibabaje mwebwe mukunda te umwakundaga Theogene mwakundaga ibyigisho bye mwakunda kuri yo yigisha ni inkuru ibabaje cyane uburyo yapfuyemo birababaje cyane cyakora modoka yararimo harukutsemo umuntu umwe nakwicisha amatsiko rero katujye muri iyo nkuru mu buryo burambuye Pasteur Niyonshuti Theogene wari mu bigishije ijambo ry'Imana bakunzwe na benshi mu Rwanda yapfuye apfiriye muri Uganda azize impanuka ikomeye aho we nabo bari kumwe mu modoka bagonzwe na bisi amakuru yatangajwe masaha kuze mu ijoro ryo kuri uyu wa kane tariki 22 Kamena 2023 avuga ko Pastor Theogene yapfuye azize impanuka y'imodoka aho yaragiye mu ruzinduko rwe bwite muri Uganda watanze amakuru yavuze ko Pastor Theogene yari yagiye muri Uganda kuzana abashyitsi bari baturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari baje kumusura iwe mu rugo watanze amakuru kandi avuga ko Theogene yari yajyanye n'umuhanzi Ntezimana Donat ubundi ko mu muzi Ntezimana Donat bari bajyanye rero muri Uganda bagiye kuzana abashyitsi ari baturutse kutaka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika burukiye muri Uganda rero bagiye kubaza nayo manuka rero yabaye ari muri rugendo najyanye n'uyu muhanzi Ntezimana Donat icyakora we muri iyi modoka niwe wenyine warukotsemo uyu yarukotse impanuka Ntezimana Donat ari nawe nyine Imana kingiye akaboko wakarukuka mu gihe abandi bo byanze watanze amakuru avuga ko iyi mpanuka yabereye ahitwa Kabare Kabare nzi neza abenshi bagiye mu buri bu Uganda muhazi bawenda kugera mu bice byegereye u Rwanda ubwo Theogene nawe bashyitsi bagarukaga mu Rwanda bagira hariya ikabare maze bakahita bagongwa n'imodoka nini bisi itwara abagenzi ikabagonga maze kubagonga inabagwa hejuru mvango ni impanuka triple yabaye inshuro eshatu abanje kugongwa na bisi maze bangije kugongwa na bisi nabagwa hejuru yari Theogene nabo bashyitsi ni umuhanzi Ntezimana Donat ubwo iyi modoka rero yabagwaga hejuru hakozwe ubutabazi bwihuse bwo gutuma nyine babasha kurokoka birumvikana barahuruye polisi zo muri Uganda barahurura kujya barebe niba aricyo bafasha uri muri izo modoka zombi aba bisi cyangwa se imodoka arimo ba Theogene n'abashyitsi b'Abanyamerika n'uyu Donat hazanwa rero imashini yo gukuraho iyi modoka ya bisi hejuru y'imodoka ya Theogene yari yayiguye hejuru nyine yibutaraye hejuru namwe murabyumva ukuntu biba byagenze bisi bifite ibiro byinshi ku isi imodoka bari barimo yaguye hejuru y'imodoka ya ba Theogene hanyuma imashini iraza ivanaho ya bisi imeze nk'iyiterura izamura hejuru wihangane ugiye kumva ibintu byongeye guhita biba nyuma y'uko imashini iyizamuye igana hejuru yageze hejuru irongera icika imashini iragwa yongera yidunda kuri ya modoka Theogene nabo bari kumwe bari barimo yala imodoka ya bisi
imashini yarayiteruye irayizamura yari yagonze bwa mbere yaragonze birakubitana bwa kabiri imodoka ya bisi igwa hejuru y'imodoka ya Batogene ubwo wenda bari bakomeretse mu buryo bukomeye ariko wenda bakiri mwakuka ntawamenya maze imashini ije guterura bisi kugira ngo barebe kabo hasi babatabara igeze mu kirere icika imashini yongera kwidunda ya modoka ya Batogene umwe mu nshuti za hafi za Pastor Théogène avuga ko muri iki cyumweru bari bagiye gusengana ndetse akaba hiyerekwa ko Imana ihaye umuterankunga abana ba Théogène ariko ntibasobanukiwe neza ibyo Imana yari ivuze igihe nyine muri kino cyumweru bagiye gusenga Imana yitanga amarenga ko Théogène ibyo birangiye yavuga iti haya baterankunga ihaye umuterankunga abana ba Théogène abantu bagiye nyine nibisanzwe bati ni biraho ngaho niko uyu nyine yavuze ko bageze yerekwa yavugaga ibyirekwa yirekwa agira ati urumva Imana yashakaga kuvuga ko Pastor Théogène agiye kwitahira kabana be batazabura uzabitaho ariko twe ntitubimenye ara makuru avuga kandi ko umugore wa Pastor Théogène ndetse n'izindi nshuti za hafi bahise berekeza muri Uganda abereye impanuka ndetse bakaba bahageze aho umugore wa nyakwigendera ihise anagira ikibazo cy'ihungabana na ubwawe neza yuko ibi bintu byumvishe no kubyumva gusa byaguhungabanya mutekereza umugore we wa hafi oyo wa hafi wa bugufi wafatanije urugendo gera ku mugabo we aho ibintu byabere byonyine kubona iyo modoka irimo umugabo we tamutera ihungabana ku buryo bukomeye cyane isagira ihungabana ni ikintu cyabaye gikomeye cyane impanuka nibwo bwa mbere impanuka nk'ingiyi haba impanuka zikomeye ariko ingiyo iri hariye cyane noneho inajyanye n'uwo impanuka yabaye yakorewe cyangwa se n'uwazizi impanuka nabwo ni ikindi yari umuntu ukunzwe umuntu utanga inama zifasha imitima ku bana babo mu mihanda utumwa bwe benshi nubwo babwumvaga wenda baseka ariko hari abo bwafashaga ku buryo bukomeye ni ikibazo gikomeye cyane ihanganishije umugore we imuye bikomeye cyane inshuti ze abana be byonyine kumva uburyo impanuka yabayemo ishegesha umutima ku buryo bukomeye cyane ihanganishije rero umuryango we inshuti ze kindi ariko kandi abizera Imana bazi ko urupfu ari ibitotsi ari umunsi w'umuzuko nubwo nta muntu n'umwe urupfu rushimisha byumvikana ko yapfuye ngo yishime ariko ubizera Imana igihe kiragera cyangwa se kizagera abapfuye bongere bazuke upfiriye mu mwami nabwo apfuye abasinziriye ngaho rero ndabashimiye kandi mukomeze mwihangane